turabasuhuje bafite abavandimwe aho muri mu bice bitandukanye by'isi, bamwe nimwiriwe abandi nimwaramutse bitewe n'aho muherereye. Aha ni kuri cano yamenya amateka cano mukunda muri benshi cano ibagezaho ibiganiro bitandukanye byiganjemo amateka, ubusesenguzi kuri politiki ndetse n'amakuru agezweho ayo bita mu ndimi z'amahanga update. Ni amakuru cyane akunze kwibanda ku ntambara zibera burasirazuba bwa Kongo ndetse hari n'igihe tuvuga no mu bindi bice by'akarere k'ibiyaga bigari. Ikaze rero njyewe ubagezaho ibiganiro nitwa Munezero Huye. Uyu munsi rero ni kuwa kabiri ku itariki 24 ukwezi kw'icyenda mwaka w'2024. Uyu munsi rero nkaba mbazaniye amakuru avuga uyu munsi, ariko bitewe n'uko ejo tutabagejeho amakuru cyangwa se ndetse n'ejo bundi turababwira n'amakuru yiriwe avugwa ejo ndetse n'umunsi w'ejo bundi. Kaduhere ku cyumweru. Amakuru yavuzwe ku cyumweru ni intambara zikomeje kubera muri teritwari ya Masisi mu bice bitandukanye. Intambara zihuza umutwe wa FC aho uhanganye n'ingabo za Leta ya Congo hamwe n'imitwe y'abazalendo ndetse na FDLR. Twarabivuze ubushize, ni intambara cyane cyane ingabo za Leta cyangwa se zo ku ruhande rwa Leta nizo zitera ibirindiro bitandukanye by'abarwanyi ba FC zishaka kubibatsinsura cyangwa se kubirukanamo. Murabizi kuri uyu mutwe umaze igihe kitari gitoya wigarurira ibice byinshi bya teritwari ya Masisi ndetse na Rushuru ndetse umaze gufata n'ibice bimwe bya Rubero ndetse na Kalehe. Umunsi w'ejo bundi rero waranzwe n'intambara zabereye Masisi muri ibyo bice tuvuze. Ndetse ikindi cyabaye ni uko operasiyo twari twababwiye y'ingabo za FC muri parike ibice bijya kwegereza za Mabenga muri parike ya Virunga nayo yarakomeje kugeza ku munsi w'ejo. Umunsi w'ejo nibwo yahagaze. Nanone n'umunsi w'ejo intambara yari ikomeje muri ibyo bice bya Masisi, nicyo cyaranze uriya munsi. Ibindi bice umutwe wa FC urimo biracyatuje. Tukiri ku munsi w'ejo, reka dusimbukire muri Kivu y'Amajyepfo cyangwa se Sud Kivu. Hiriwe imirwano ikomeye cyane ejo mu Rurenge hagati ya Mayimayi ya Kutumba yagabye igitero ku birindiro bya Red Tabara mu Rurenge ahitwa Tabumbe. Ni muri sekiteri ya Rurenge ariko werekeza muri teritwari ya Mwenga muri sekiteri ya Itombwe. Ejo hiriwe ngo imirwano ikomeye cyane. Abaduha amakuru batubwiye ko bumvise amakompora menshi cyane umunsi w'ejo. Iyo ntama rero ngo yarangiye Red Tabara ihunze kandi yahunze yerekeza mu bice bigana za Mibunda. Icyo nicyo cyaranze umunsi w'ejo. Naho umunsi wa none kuwa kabiri habaye imirwano kandi mu bice bya Masisi aho ingabo za Leta hamwe n'abazalendo ndetse n'abarwanyi ba FDLR bongeye kugaba ibitero ku birindiro bitandukanye by'ingabo za FC, ariko ingabo za FC zabivunye n'ubundi zibakubita inshuro bongera gusubira inyuma. Niko byagenze icyumweru cyo hirya hafi ya cyose cyashize barwana umunsi ku munsi. Ariko iriya mirwano rero kugeza ubu ntawe turumva ingabo za FC zirukanywe ingabo za Leta ngo ziyigarurire. Andi makuru ajyanye n'iby'umutekano, uyu munsi mu gitondo cy'uyu munsi kuwa kabiri twakiriye amakuru avuga ko abasore birwanaho bo muri Twirwaneho bari mu karere ka Rurambo ahitwa Igahororo bagize impanuka nijoro. Umwe muri bo aza kuhasiga ubuzima, arashwe. Ntituramenya niba arashwe na mugenzi we b'impanuka cyangwa nawe wenyine hari ubwo ashobora kwirasa atabishaka. Rero iyo mpanuka yabaye ntabwo yarashwe n'abo bahanganye ba Mayimayi cyangwa se ingabo za Congo. Ni impanuka yabaye hagati yabo wonyine. Nanone andi makuru yavuzwe cyane mu mpera z'iki cyumweru ni amakuru ajyanye n'ifungurwa ry'imfungwa nyinshi zigera mu 1600 zari zifungiwe muri Prison Centrale
ya makala Kinshasa ni imfungwa zafunguwe hashingiwe ku burwayi zari zifite uburwayi zarafunguwe rero muri zo mfungwa harimo Dutera Zabiseteko murabizi ko yari amaze igihe kitari gitoya afunzwe iyo afunzwe arengana bibabaza abanyamurenge benshi cyane ko ni umuntu wari usanzwe atagira ahurira n'ibibazo bya politiki n'umugabo witanze cyane ku gihugu cyiwe akora mu bintu bijyanye n'iterambere afite ibikorwa by'iterambere ahatandukanye harimo minembwe ndetse n'ahandi rero uriya mugabo yari yafunzwe arengana amaze kugera muri prison centrale ya Makala yaje kuhagira ibibazo by'uburwayi ararwara ariko nanone andi makuru twamenye ni uko yafashe cyane abo bari bafungiwe ndetse yabwirije benshi ngo barakizwa uburyo yatangiye ubuhamya n'imiryango itandukanye yagiye ibasura muri iyo prison cyangwa se muri yohero ikabona ibikorwa byiza yagiye akora bifasha abagororwa bagenzi biwe rero akaba yafunguwe aho bari bafunganywe barizera ko azakora uko bishobotse kose abandi barenganye nawe nabo bagafungurwa nanone kandi yafunguwe abandi bantu tutaramenye umubare twabonye video ku mbuga nkoranyambaga tubaje amakuru abari Kinshasa batubwira ko hari abandi bafunguwe ariko ntituramenya umubare wabo ibo ni abari basanzwe bafunzwe bafunguwe rero bidashingiye ku burwayi nk'abari yatuvuze bafunguwe ku wa gatandatu nanone tukiri ku makuru yandi asanzwe atari ay'intambara uyu munsi ku itariki 24 z'ukwa 9 2024 abanyamurenge baribuka ku nshuro ya 28 ubwicanyi bwakorewe abanyamurenge bo mu Yobogo mu 1996 uyu muhango aho twamenye wabereye ni Nairobi ariko birashoboka ko hari n'ahandi kuko uyu muhango uhora uba umuhango ngarukamwaka aho abanyamurenge bahora bibuka bene babo bishwe rwagashinyaguro bahohotewe bicwa na leta ya Mobutu nanone tugikomeje n'andi makuru nayo avugwa mu karere najyanye na politike n'ubundi umunyapolitike Paul Rusesabagina yavuze ko yifuza ko imitwe yose irwanya ubutegetsi bw'u Rwanda yakwibumbira mu kintu kimwe mbese ikagira ihuriro ndetse wumvaga asa nk'aho yifuza no kuyobora iryo huriro arifuza guhuza imitwe yose irwanya ubutegetsi bw'u Rwanda kandi murabizi ko ari myinshi arifuza ko ihura mbese igakorana igafatikanya kugira ngo ibashe kugira imbaraga ibashe guhangana n'ubutegetsi bw'i Kigali amakuru rero avugwa mu karere k'ibiyaga bigari muri make agezweho nayo ngayo ubungubu rero hari agahenge mu bice AFC irimo tubibutse ko ubungubu hari hose selefe nubwo abarwana banyuzamo bakayiviyona ariko bari bemeye kuba bagahenge ese murabizi ko hari ibiganiro bisa nk'aho ntacyo bizavamo tuzabigarukaho mu kiganiro cy'ubutaha tuzakora ubusesenguzi hejuru y'ibiganiro bigaragara ko nta musaruro bizatanga bitewe n'uburyo bigenda ubona bitarimo imbaraga bitarimo n'ubushake ababirimo ntibagaragaza ubushake bwo kurangiza intambara reka rero dusubikire aha ngaha tuzakomeza tubakurikiranire uko byifashe niyagira imirwano isubira kubura haba muri teritware ya Masisi ya Rucuru ya Rubero ya Nyiragongo ndetse n'iriya Kalehe tuzabibamenyesha ariko nanone reka tubabwire n'inkuru y'umutekano mukeya uri Goma abajura bakomeje kwiba ndetse no kwica abantu nta joro ry'ubusa nta joro buca Goma abantu bangahe badapfuye hari igihe abajura bafatwa nabo bakishwa cyangwa se nabo bakica aho bagiye kwiba ibintu bene ibyo hari umutekano mukeya cyane mu mujyi wa Goma kandi bamaze iminsi twagiye tubivuga bitewe n'abantu benshi bawurimo kandi bafite imbunda barimo bazarendo ndetse
n'abariya bacancuro n'abandi bamesenyeri benshi baje gufasha leta ya Congo guhangana n'umutwe wa M23 cyangwa se umutwe wa FC. Ndetse no mujyi wa Uvira naho nuko hariho ubujura amaze iminsi bugakorwa. Umunsi w'ejo hari abasirikare bafashwe bagiye kwiba bafatwa n'abaturage ariko bagira amahirwe ntibabica baragenda bararipotinga muri leta. Reka dusubikire aha ngaha tuzakomeza tugakurikiranire amakuru yose azaba agezweho avugwa cyane cyane muri Congo kugira ngo turusheho gukomeza gusobanukirwa ibirimo bihabera. Murakoze cyane, reka duhagarikire aha ngaha ikiganiro. Tubashimira cyane mwebwe inshuti zacu, inshuti zamenye amateka, mutubwira ko mukunda ibiganiro byacu, mukabitubwira muri comment. N'ubundi dutegereje ibitekerezo byanyu kuko biradufasha cyane, bitwereka uburyo ibiganiro byacu mubikunda cyangwa se mubifata. Ibyo mudusabye gukosora tukabikosora aho bishoboka. Nanone reka tubone rero gusaba abatarakanda subscribe wikanda kugira ngo bazaba bahita babona ibiganiro byacu tukibara kubishyiraho, ndetse mukande na like, muduhe na comment inama, ndetse mubisharinge ku mbuga zitandukanye mubaho kugira ngo nabo tuzajya tubasha gusangira aya makuru tukagezaho, kuko iyo ukanda subscribe uhita ubona ibiganiro byacu tukimara kubishyiraho. Murakoze rero, reka duhagarikire aha ngaha kandi tubizeza ko ibiganiro n'amakuru kuri Menya Amateka ari akagaruka.